Yesu nashimwe bene data, ndagira ngo dusoze ya nkuru yo kwa Namani, ariko turebamwo icyo twizemo, icyo dukuyemo. Ni inkuru twatinzeho kubera ko yarimo ubutumwa bukomeye, ariko icy'ingenzi kiriho nuko Bibiliya ibivuga neza yeruye. Wa Roma ibice 10:8 haravuga ngo ariko bamwambaza bate bataramwizera, kandi bamwizera bate bataramwumva, kandi bamwumva bate ntawababwirije. Gasoza havuga ngo mbega uburyo ari byiza kubona ibirenge by'umuvugabutumwa ku musozi. Ubwo bishatse kuvuga ngo muri iyi nkuru harimo abantu batatu. Inkuru twarebye ya Namani, harimo umuvugabutumwa twise umukobwa, ariko babiri kamwita umuja wo kwa Namani. Tukabona ko yamenye gutanga ubutumwa ariko abanza kwera imbuto. Icyo rero twarakibonye kandi ni ingenzi. Hanyuma tuza kubona ko hari Elisa uhari, akakeneye abantu bavuga ko Elisa hari. Bivuze yuko abavugabutumwa barakenewe, babwira abantu ko Yesu agira neza. Icyo twarakibonye kandi ni ingenzi. Ariko Namani nawe birasaba ko akora urugendo agaca bugufi, akemera, akagirwa inama, ariko azigiriwe na Elisa. Bisabye guca bugufi, bisabye kujya muri Yorodani inshuro 7. Ni ukuvuga ngo nuguha Imana icyubahiro, ni uguca bugufi kugeza ahantu Imana ihawe icyubahiro. Ndashaka no kubwira mwese twabaye muri kino kiganiro ko nawe uri umuvugabutumwa. Hari igihe tuzi ko abavugabutumwa ari babandi itorero ryahaye inshingano, ariko umuvugabutumwa ari umuntu ufite ikintu avuga, apfa kubazi ko icyo kintu gikora, akabazi ko gikora. Niyo mpamvu rero uyu munsi twasomye ijambo ryanditse mu Baroma ibice 10 umurongo waho w'9 n'uwa 10. Haravuga ngo niwatuza akanwa kawe yuko KRISTO ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Kuko umutima ari umuntu yizeza, akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ari ko yatuza, agakizwa. Kuko ibyanditswe bivuga biti umwizera wese ntagaza kurwa n'isoni. Tatandukaniro riri hagati y'umugiriki, kuko umwami ari umwe, umwami wa bose ni ubereye abamwambaza bose ubutunzi. Hanyuma murongo waho wa 14 hakavuga ngo ariko bamwambaza bate bataramwizera, kandi bamwizera bate bataramwumva, kandi bakumva bate ari ntawababwirije, kandi babwiriza bate batatumwe. Nk'uko byanditswe ngo mbega uburyo ibirenge byavuga butumwa ari byiza ku musozi. Yani magambo, abantu b'Imana ahantu bari bagombye kuba bafite ubutumwa bw'Imana. Uyu mwanya rero dusoreze hano nkubwira ngo burya ahantu Imana yagushyize, aho ukorera ubutumwa wamenye. Uriya mwana yagiye kwa Namani ataraciye muri teoloji kugira ngo yige uko azavuga Yesu. Umuringi nawe iradufashije, aravuga ngo nubwo utari inshomoke, utari n'umuhanga, ariko uvuge ko Yesu agira neza. Aravuga ko ugenda byawe n'Imana ukijijwe rwose, ngo utitwaza umufuka n'ibitabo gusa. Ndashaka no gukangurira kuvuga Yesu uzi, ariko nkwibutse ko kugira ngo uvuge Yesu neza nuko umuvugisha imirimo ukora, umuvugisha imbuto wera. Kuko Bibiliya iravuga ngo nibarebe imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaza Imana wo mu ijuru. Reka rero ngusabe nyuma y'inyigisho twasangiye nawe, nkwinginge ugende uvugishe imirimo wera, imbuto wera arizo ugenda ukoreshe, wera imbuto zikwiriye abihane. Cyo kintu Imana igushakaho kuruta ibindi. Naho iyo tugiye tukavuga amagambo atagira ibikorwa, batumana nk'ababeshyi. Niyo mpamvu Yesu yabujije abantu kuba abafarisayo, arabwira ngo mwirinde umusemburo w'abafarisayo. Imana igufashe rero. Nasoza nkubwira ngo nuramuka uvuza Imana neza, uyuvugishije imirimo yawe myiza,
Imana ntabwo izahereka gusohoza icyo wavuze, uzahinduka umuhanuzi. Akenshi burya abantu b'Imana iyo batuye ibintu biraba. Niyo twatuye agakiza ku bandi kababaho, niyo tubarangiye Yesu ibyo tubatuyeho birashoboka. Nawe uri umuhanuzi, uzahanura rero. Ni wera imbuto zikurira bihannye kandi ukizera KRISTO mu mutima wawe, hanyuma ukabyatuza imbuto wera, abantu bazakurikira Yesu wawe. Uyu mwana rero kwa Namani w'umuja yaraga imbuto muri urwo rugo, niho rwamuhesheje kubona uko abwiriza abantu bakomeye. Kubwiriza abantu bakomeye ntibyoroshye, nubwo Bibiliya ivuga mu magambo make ko babwiye amakuru Namani ko hari umuja wavuze ko Isirayeli bakiza ibibembe. Uwo mwana yabanje kuba yera imbuto, yabanje kuba atagira amanyanga, bakamukunda, bigatuma n'icyo avuze bakemera. Mbere yuko rero uzaba umuvugabutumwa, ibyo uvuze bikabiha agaciro, banza wera imbuto aho uri, aho wirirwa. Bizatuma nuvuga Yesu, nuvuga ko ugiye gusenga, bazabyumva. Bazavuga ati uyu nibyo nagenda senge. Imana igufashe ugende wera imbuto zikurira bihannye kugira ngo uhanurire amahanga yose. Imana tugize rero abambasaderi, abantu bamuhagarariye ku isi aho tuba twagiye hose gukorera. Mwama guha umugisha, nkwifurize kugira ibihe byiza kandi nkwatureho ko umuvugabutumwa aho ukandagiye hose ahinduka ahantu h'Imana, uyibera akanwa. Imana iguha umugisha, kugirire neza.